bigeje nka saa 9 numva papa ari hanze ari marinanura ya baba wenga kacu kageze pengo karageze pe ndasohoka musanga hanze ndamusuhuza naramutse gute sha ntago wamenye ko umubyeyi yapfuye baturashize ariko tu ubwo twaragomeje turaganira tubaho buracye ariko kuri ukuri uko kuko wageragaho ukumva eriteremu niyo yashyushyaga cyane ko yari imaze kugera mu gihugu cyose none hisigaye ishyushya inyenzi zisha abantu inyenzi ziduhanuriye umubyeyi ku buryo icyo gihe wabonaga noneho bukeye bwaho ikintu bahise bakora nuko batanze itangazo ngo ntihagire umuntu n'umwe uva mu rugo Gero kubera ko nari mpamenyereye mfata akagare nkagenda ndenga amabariyeri ngira ruhande mageze batubuza gutaha numva hari basete batubuza gutaha batubujije gutaha batangira gufata abantu neza nimwe muri ahangaha ndabireba ndaharara nkuko nari nsanzwe mparara ndangiza ariko ndareba ndavuga nti oya nkabona utugurupe tw'abantu abasirikare binjiyemo cyane hari naho nageze muri chambre yabagamo umuhungu twiganaga witwaga Pierre sanga harimo list ndibuka icyo gihe nasanze niye nanditse yari handitse liste de Tutsi INR butare ndareba sanga Kabalisa Alphonse ndi 227 yanaho mitamenya ko bimeze icyo gihe hari mu masaha kumi saa kumi n'imwe mpita mfata inzira ndagenda ariko ubwo urumva nubwo kuva kuri universite kugera iwacu ari 8 km ariko nahagendaga amasaha abiri kubera ko bariyeri zari nyinshi